Mu karere ka Rubavu abakorera ku cyambu cy'agateganyo cya Nyamyumba baribaza impamvu icyambu gishya kimaze amezi ane cyuzuye kidatangira gukora. Ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi buvuga ko muri Kamena icyo cyambu kizatangira. Inkuru irambuye na Fred Ruterana. Amezi abaye ane imirimo yo kubaka icyambu cya Rubavu irangiye. Mu myubakire yacyo hitawe ku bwato buzapakirirwamo imizigo bukanapakururwa ububiko bw'ibicuruzwa Hoya House amacumbi ndetse hanubatswe inyubako zizakoreramo inzego zitandukanye zirimo izishinzwe abinjira n'abasohoka imisoro ndetse n'umutekano. Century Engineering Contractors yubatse iki cyambu ivuga ko imirimo yarangiye igisigaye ari uko gitangira gukora. Icyambu cyararangiye pe nta na kimwe gisigaye. Guhera mu kwa 12 gutangira twari twararangije pe neza neza. Ahubatse iki cyambu gishya cya Rubavu iruhande rwacyo harakorerwa by'agateganyo imirimo y'icyambu irimo gupakira no gupakurura imizigo. Abakuriye imirimo y'ubwikorezi aha hantu bavuga ko banyotewe no kwimukira ku cyambu gishya kuko aricyo cyakuraho inzitizi ziraho bari gukorera ubu. Imwe mu mbogamizi rero dufite twifuza ko tujya mu cyambu ni uko dukorera ni hatoya. Ikindi ibi birori dukoresha ntabwo bizewe. None urugendo dukora uva ku cyumba kimwe ukamba ku kindi ukamba ku kindi nabyo birasigura dukora urugendo rurerure. Igihe twageze mu cyambu cyubatswe mu buryo bugezweho ukumva imirimo izakorwa neza nandi dufite imbungenge yo kwambutsa imizigo no kuyikora mu cyumba tuzatunyura ahantu hameze neza hakoze neza. Ikigo gishinzwe guteza imbere ubwikorezi RTDA kigaragaza ko muri Kamena uyu mwaka iki cyambu kizatangira gukora. Gusa ingorane igihari niyo uzashingwa imicungire yacyo utaraboneka n'imyiteguro y'abazagikoreramo. Hari inzego zigomba gukoreramo ko icyambu ubundi gifatwa nk'umupaka wo ku mazi. Inzego zikorera ubusanzwe ku mupaka harimo migration, customs ziri mu myiteguro kugira ngo zibe zaza gukorera ku cyambu. Turi gushaka umushoramari private operator kugira ngo abe yaza mu rwego rwa PPP kuba yakorera nabwo. Iri muri process, iri muri process. Mu kwa gatandatu duteganya ko icyambu cyaba cyatangiye gukoreshwa. Icyambu cya Rubavu cyubatse ku buso burenga hektare ebyiri gifite ubushobozi bwo kwakira ubwato bubiri bunini bumwe bufite metero 60 mu gihe buri gupakirwamo imizigo cyangwa bupakururwamo icyarimwe. Maginga ya RTDA ivuga ko ubwato bwujuje ibisabwa muri aya mazi y'ikiyaga cya Kivu butaraboneka. N'ubu buyingayinga uzaba ari ubwa nkombo ya kabiri bukiri kubakwa. Ubwikorezi bwo mu mazi kugeza amaginga ya bukorwa n'ibyombo. Gahoro gahoro uko ubwikorezi bwo mu mazi buzagenda butera imbere buzasimbuzwa igihe hazaba habonetse ubwato bwujuje ibisabwa. Fred Ruterana mu karere ka Rubavu.